Aba bagore nta muntu bataraca mu maso, ariko igitangaje, abazi ibyabo ni njye n'undi mubare w'abantu bake cyane. Iri ni itsinda ry'abagore b'abanyacyaro ryitwa Afrimamas, ryamaze kwigarurira imitima y'abatuye Afurika y'Iburasirazuba kubera imbyino yabo isa naho ari gakondo, ariko kandi bakayivangamo n'ubundi budasa, aho baba bambaye nk'abanyacyaro cyangwa se abagore b'abatindi, ubwo ndavuga abakene. Ni itsinda rigizwe n'abagore bari hejuru y'10, nubwo abakunze kugaragara kuri kamera cyangwa se bari kubyina nibura ari abagore bari hagati ya batandatu cyangwa se barindwi. Iri ni itsinda ryahereye mu cyaro cyo ku musozi wa Karinzi muri komine ya Kayanza, aho mu gihugu cy'u Burundi. Aba batangiye bibyinira gake gake bagamije kwishimisha, batazi ko bizakomera ngo bigere ku ruhando mpuzamahanga nk'uku nguku. Ubwo hari uwabasangaga bibyinira bari kwishimisha bisanzwe nk'uko bari basanzwe babikora, akabafata akavideo maze akagapostinga ku mbuga nkoranyambaga. Aka kavideo kabo kararebwe cyane. Ibi byahise bibatera igitekerezo gishya. Bahise bakomeza itsinda ryabo, ndetse bagira intego zikomeye noneho kuruta izo bari bafite. Bahise bagira intego zirimo guteza imbere abagore bo mu cyaro ndetse no kubafasha kwigirira icyizere. Bagize intego kandi yo gukomeza gufasha abagore bo mu cyaro kubona amafaranga binyuze mu mbyino ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Bahisemo kandi kumenyekanisha igihugu cy'u Burundi aho kwa Neva binyuze mu mbyino zabo babyina neza, buri wese akifuza kubabona. Ubu muri aka kanya tuvugana, batunguwe no kuba bari kwinjiza agatubutse binyuze muri video bapostinga ku mbuga nkoranyambaga zabo. Batunguwe kandi no kuba bari kuyora amafaranga binyuze mu kwamamaza ibicuruzwa ndetse na serivisi. Aba kandi ni abantu bakunda gutumirwa mu birori bigiye bitandukanye, kandi ibyo birori batumiwemo nk'amakwe ndetse n'ibindi bakishyurwa. Aba ngaba bakunda guhabwa impano n'abakire benshi, ibyo nabyo bikaba bituma imiryango yabo ibasha kubaho neza. Aba kandi bafite abaterankunga benshi babafasha kugira ngo uyu mushinga wabo ubashe kugera hejuru. Rachel Mugisha, umwe mu bagore bagize itsinda rya Afrimamas, mu kiganiro yatanze yavuze ko kubyina byamufashije kuva mu buzima bugoye no kubona uburyo bwo gutunga umuryango we, kandi ubu ngubu akaba abayeho neza, we n'abandi bantu bose babana muri iri tsinda. Njye nitwa Eric Radu, sindoga, siniba, sinabura, kandi aho gusabiriza nzabaganiriza. Umbonye wankunda, Imana iguhaze.